My soul knows you never sleep, you never change, faithful forever, through joy and pain, hands in the air, my fear runs low. Jesus, you make my spirit grow. You never fail, you never fail, why now you never fail. Sashimwe bavandimwe beza kandi dukunda, turacyari ku ijwi ry'icyizere cyano yanyu mwishimira. Tubazaniye ijambo ry'ubwenge nk'uko bisanzwe, tubazaniye ijambo ry'ihumure. Ubwo rero uyu munsi dufite umutwe w'amagambo uvuga ngo ibimenyetso bitatu byerekana ko umuntu ari kunamuka. Icya mbere ni ugukomereka ubusa. Iyo umuntu akomereka ubusa, akazwa n'utuntu duto duto, utuntu tudasobanutse, akarakarira abantu bose, ugasanga arapfa n'abantu, ibintu biri aho ngaho bidafututse. Kandi ibi ngibi ntabwo ari twebwe twenyine bibaho, cyangwa wowe ntabwo ari wowe bibaho wenyine. Ni ibintu bisanzwe mu buzima bw'abantu. Iyo umuntu ahagaze neza mu Mana nta kibazo, ibintu byose biba bigenda neza. Ariko iyo umuntu atangiye kunamuka, niho atangira guhura n'ibi bibazo. Eliya nawe yigeze akorera Imana, akorera mu gihe cye, ndetse agerageza gusenya ibicaniro bya Bali, yica n'abahanuzi ba Bali, akora imirimo myinshi mu gihe cye, ahindura amatwara y'abantu bari bariho b'abanyabyaha muri icyo gihe. Ariko aza kugera igihe kubera gukora cyane aba exhausted, aranamuka, arahunga, kandi ahunga igikangisho cy'umuntu umwe gusa, umugore utari umufiteho ububasha, kuko yahanganye na benshi ariko atinya umwe. Bibiliya rero yerekana ko Imana yamutegetse kujya kurya, akanywa, akaryama. Niwo muti wo kuvura stress. Hari igihe dukora cyane tukagera aho ngaho tukananirwa, tukanamuka, ariko Imana idutegeka ko dushobora kwiherera, tukarya, tukanywa, tukaruhuka, hanyuma twongera tugasubirana imbaraga, tugasubirana imbaduko, twongera tugasubira mu nshingano zacu, tugakora neza. Ingingo ya kabiri ni ugutakaza ibyiringiro. Ubundi mu busanzwe umuntu udafite ibyiringiro ntabwo aba ari umuntu. Umuntu agizwe n'ibyiringiro. Niyo mpamvu usanga umuntu iyo yatakaje ibyiringiro atangira gukora ibintu bidasanzwe, agafata ibyemezo bitari byiza. Ashobora no guhitamo kuba ikintu utatekerezaga ko yaba cyo, kubera ko yatakaje ibyiringiro. Ashobora guhitamo kujya hejuru ya etaje akemera kwiyahura, agapfa. Ashobora kugenda akiroha mu nyanja, agasoma amazi, agapfa. Ashobora no kwiroha mu muriro, agapfa, koko yatakaje ibyiringiro. Ashobora kuba ari umusore akangwa n'umukobwa akajya kwiyahura. Ashobora kuba ari n'umukobwa nawe akangwa n'umusore akajya kwiyahura, kubera ko yatakaje ibyiringiro. Uwo yakundaga ntabwo akimukunda, cyangwa yaramubuze. Rero bene data, iki nacyo ni ikimenyetso gikomeye cyerekana kunamuka. Iyo umuntu atangiye gutakaza ibyiringiro, iyo yirukanywe ku kazi akumva arapfuye, arashize, ariryo ryari ishingiro ry'ubuzima bwe. Nyamara ibyiringiro byacu ntabwo biri mu kazi, ntabwo biri mu mafaranga, ntabwo biri mu mukobwa cyangwa umuhungu cyangwa mu babyeyi bacu, ahubwo ibyiringiro byacu byubakiye ku Mana. Ariko iyo utakaje ibyiringiro
ni ikimenyetso gikomeye cy'uko uri kunamuka. Ingingo ya gatatu ni ukurwana no gufata ibyemezo nta mucyo wo mu mutima, nta cyerekezo. Rero iki nacyo ni ikimenyetso kindi cyo kurwana no gufata ibyemezo nta mucyo wo mu mutima. Iyo umuntu atakaje umucyo wo mu mutima cyangwa agafata ibyemezo mu buryo budakwiriye atagishije umutima we inama, ibi nabyo ni ukunamuka. Ni ikimenyetso simusiga cyerekana ko uri kunamuka, uri kugenda uva mu bumana. Ni nayo mpamvu uzajya ugenda witegereza igihe utangiye gufata ibyemezo bitameze neza, uzamenye ko ibyo nabyo birimo birakwereka, ni indicators zerekana ko uri kunamuka. Ingingo ya kane ni ugucika intege vuba. Gucika intege vuba. Hari ugucika intege ariko hari no kuzicika vuba. Akantu kose karakubabaza, ikibazo cyose ukigira icyawe, ibintu byose bikakurenga. Ibyo nabyo ni ikimenyetso cyo kunamuka. Ariko mu mwanzuro, ndasaba abanyumva ndetse n'abankurikirana yuko nubona ugezweho n'ibimenyetso bine, umenye ko igihe kigeze cyo kugira ngo wongere wihererane n'Imana. Wihererane n'Imana, utangire gushaka mu maso hayo kugira ngo iguhe imbaraga, yongere irivayivinge umutima wawe, yongere iwukangure, yongere iwambike imbaraga. Kuko iyo twihereranye n'Imana nibwo twongera gusubirana imbaraga zacu, twongera gusubira mu mwanya wacu Imana idushakamo. Murakoze cyane, mureke twese twihutire gushaka Imana kugira ngo twe kugaragarwaho n'ibimenyetso byose byo kunamuka. Murakoze, murakarama. Chains fell down when I called your name. Ashes to joy, you turned my shame. I was tired, but you held me close. Now I can sing what my soul knows. You never